Ya reka dukomeze kwizera ko mukomeje kugubwa neza ndetse no kunogerwa na gahunda zose Rwanda Live igenda ibategurira umunsi ku wundi. Ndabizi day to day uko tugenda rwose tubakorera bikomeza kugenda bibanogera ndetse binabarashimisha. Kuri mikoro njye muri studio muri kumva nta wundi ni Musafiri Samuel Mukayandaje nakire mugenzi wanjye, nta kindi kituzanye, nta kindi kituraje inshinga no kubagezaho rwose amakuru y'imikino abagenda caracara hano mu Rwanda ndetse n'afitanye isano n'u Rwanda. Turaza kuba tubabwira muri make cyangwa se muri rusange tubasesengura, ahubwo ngiye kuba mbabwira muri make ibyo tugiye kuba tugarukaho mu kanya gatoya. Turaza kuba duhera ku ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi mu kanya gatoya cyane rwose. Bamaze gusoza umukino cyangwa se rwose bamaze kuba barangiza gukina umukino bari bafitanye n'ikipe y'igihugu ya Congo Brazzaville cyangwa Redi Rekiabre de Rouge. Umukino bari bafitanye rwose wari ukomeye. Turaza kuba tubabwira rizilita zivuye muri uwo mukino byose tubibagezeho gatanu kuri gatanu. Turaza kuba tuva aho ngaho twibutsa ko umukino wari kubera kuri stade Amahoro i Remera awikoro, nta mufana uri mu kibuga cyangwa se nta bafana baje kureba umupira, even n'abanyamakuru bari babujijwe gutangaza cyangwa se kugira ibindi bagaragaza kuri uyu mukino. Byari biri mu nshingano z'umutoza cyangwa se byari biri mu bushake bw'umutoza Mashami Vincent. Ese ibyo byose byatewe n'iki? Ibyo byose turaza kuba tubirambura mu kanya tubigarukaho rwose, tubicacanura, tubisasanura, tubimuva imuzi n'imuzingo. Turaza kuba tuva ku ikipe y'igihugu Rwanda Amavubi, turaza kuba tuva ku Mavubi twerekeze ku ikipe ya AS Kigali. Ikipe ya AS Kigali yamaze kuba qualified mu marushanwa cyangwa se mu cyiciro cya nyuma cyangwa se last stage ya CAF Confederation Cup, aho rwose basezereraga ikipe ya KCCA ku giteranyo cyangwa se aggregate y'ibitego 3-3. Ese kuki banganyije 3-3 AS Kigali igakomeza? Ni bande bafashije AS Kigali gutsinda icyo gitego kimwe, dore ko umukino rwose waje kuburangira KCCA batsinze ibitego byose 3-1? Ibyo byose turabiza kuba tubiva imuzi n'imuzingo n'ubundi muri rusange tureba muri detail. Ese byari bimeze bite ibyishimo, dore ko babura umukino umwe ubundi bakagera muri ano matsinda ya Confederation cyangwa se CAF Confederation Cup. Turaza kuba tuva aho ngaho, amakuru yo ni menshi cyane. Turaza kuba twerekeza rwose kuri FIFA yamaze kuba ivuga ko icyicaro cyayo rwose cyari kiri Addis Ababa yaje kuba ikimurira i Kigali rwose, ikizwi nka Regional Development Office cyangwa se RDO. Ni icyicaro rwose gishinzwe kuba gitegura imiteguriro ndetse no kwibanda kuzamura iterambere ry'umupira w'amaguru muri rusange. Ibyo byose turaza kuba tubigarukaho rwose, tureba ese Minisitiri wa Siporo Munyagaju Mimoza Aurore ni iki yaje kuba agarukaho, ndetse tugaruka no mu interview yagiye aba ku mpande zombi yaba Ferwafa ndetse na FIFA. Byari ibyishimo cyane, cyangwa se twavuga ko ni intambwe nziza itewe na Ferwafa kuba bazana iki cyicaro hano mu Rwanda. Turaza kuba kandi tuva aho ngaho tubagezeho amakuru menshi arimo aragenda avugwa. Turaza rwose kuba tubigarukaho, yaba ari ayo ngayo tubabwiye no tutababwiye yose turaje mu kanya tuyabavire imuzi n'imuzingo. Twibutsa ko iyi ni Rwanda Live, twashishikariza kujya kuri YouTube mukora subscribe, comment, like ndetse na share ku biganiro byacu byose mugenda mubona, tugenda rwose tubagezaho gatanu ku kandi. Reka tugaruke mu kanya, reka tubahe ikaze ku buryo burambuye na Rwanda Live mu kiganiro cyacu kirekire cy'amakuru y'imikino, aho tugiye kuba tubasesengurira rwose gatanu ku kandi tuyava imuzi n'imuzingo. Mbere yuko dutangira n'amakuru yacu, mbere na mbere kamanze nakire uno mugabo turi kumwe imbere yanjye. Samu, amakuru y'iminsi? Amakuru ni meza, turashima Imana, nta gitima kibi. Ndabona umeze neza cyane rwose, urishimye akanyamuneza. Ese ibyo byishimo ni irihe banga uri gukoresha muri ino minsi ngo n'abadukurikiye bose bakomeze kurikoresha? Ibanga ni ugutuza kandi ukizera Imana. Ibyo turimo turavuga ntabwo ari amakabya nkuru, ahubwo uyu musore ndi kumwe nawe muri studio rwose ahagaze bwuma kandi akomeye bukwasi. Ikigaragara cyo arabangutse muri za mvugo z'iki gihe. Reka twe kujya muri byinshi, ahubwo dukubita tubangura tumanuka nk'inkuba tuzamuka nk'inuma, rita duhera mu makuru rwose agenda avugwa.
Mbere ko dutangira ku ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi, mbere na mbere Samu, abantu tuba badukurikiye ndabizi ni benshi cyane, ariko ni ingenzi ko badukurikiye kandi ni iby'agaciro. Mbere na mbere tugomba no kubashima. Tugomba kubashima kuko bari abantu nibo tubereyeho, batariho ntitwavuga. Ni nayo mpamvu tugomba kubaha icyubahiro kuko bo nibo icyo turi cyo. Ya rwose ukoresheje hashtag nziza cyane, bo nibo icyo turi cyo. Akantu keza cyane rwose, ndumva ako kantu kanafasha ugasesenguye ugiye muri detail cyane. Ya tudatinze reka duhere ku ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi. Nk'uko mu kanya nari mbigarutseho Samu, bamaze gukina umukino wari ukomeye cyane, bamanukaga mu kibuga rwose n'ikipe y'igihugu ya Congo Brazza, Le Diable Rouge. Umukino waberaga kuri stade Amahoro i Remera, awikoro nta mufana wemerewe kuza mu kibuga kuri stade, ndetse even n'abanyamakuru bose babujijwe kugira amakuru batangaza kuri uyu mukino. Resultat zo zirangiye banganyije ibitego 2-2 ku mpande zombi. Birangiye banganyije 2-2. Ntago kuri Le Diable Rouge no ku Rwanda ntago navuga yuko ari ikintu kibi, cyane cyane ku Mavubi, dore yuko urebye ku Mavubi, urebye nk'iyi kipe ya Congo Brazzaville yari ku rutonde ngaruka kwezi yari ya 91, aho u Rwanda rwari ruri inyuma yayo. Ntago navuga yuko rero ku Rwanda ari ibintu bibi kuba rwanganya n'iriya kipe ya Congo Brazzaville, nyuma yuko u Rwanda rumaze igihe nta myiteguro, wavuga yuko mashami nta kipe yindi yo hanze bahura. Ni byiza rero ku Rwanda kuba rwaba rwanganyije, ariko ntago navuga yuko ari byiza cyane, ariko ni byiza, ntago na ruveba cyane. Tubibutse ko aya ma ekipe yombi, yaba ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi ndetse n'ikipe y'igihugu ya Congo Brazzaville Diable Rouge, tubibutsa ko bose bari kwitegura amarushanwa ya CHAN ateganyijwe rwose ejo bundi, ukwezi ko twamaze kuba tunagutangira n'ejo bundi mu matariki ya 10 muri gihugu cya Cameroon. Tubibutsa ko aya makipe yombi yararimo arakina atestinga, cyangwa se ubwayo areba yaba ikitagenda neza cyane cyangwa se ikidacamo, kugira ngo abatoza bagikosore. Ndakeka uyu mukino barangije ari ibitego 2-2, yaba ku ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi ndetse na Congo Brazzaville. Ese uyu mukino basi wabaha ishusho nziza yo kubona cyangwa se kumenya uko bazaba bahagaze muri CHAN? Ino mukino ubundi urebye ni nawo u Rwanda rwagize amahirwe yo kuba rwakwemererwa gukina, kuko indi yose yaba iyo bateganyaga muri Congo n'undi bateganyaga, ntago bigeze bagira ayo mahirwe yuko babemera cyangwa ngo byemere yuko bayikina. Ariko Congo yo yahise ibemerera, inemera no kuza ni Kigali. Ni byiza rero ku Rwanda kuba rwabona ikipe nk'iyi ngiyi rwigeragerezaho, kandi ikipe byenda kunganya imbaraga. Ubundi ibi ngibi ni nka kwa kundi kwari ugukirana tukareba uturundi hasi. Ni ibintu byiza kuri yo, ntago rwipasha muremure ngo wenda rufate ikipe iri imbere cyane, ikipe wavuga yuko iri imbere yayo u Rwanda rurushwa cyane, ahubwo rwagerageje gufata ikipe bijya kunganya imbaraga. Niyo mpamvu ntavuga yuko u Rwanda rwafashe ari nk'ibintu byiza kuri rwo, ariko ni ibintu byarufashe. Felicitation kuri equipe nationali y'u Rwanda Amavubi, dore ko ntago bacitse intege, kuko rwose yabo ari abava mu mukino biba byanze, kuko rwose ku munota wa 9 Congo Brazzaville arifunguye amazamu ku gitego cyatsinzwe n'umusore Bercil Obasi. Hanyuma ku munota rwose 26 uyu musore Bercil Obasi ntago yaje kubabanira, abaterekamo igitego cya kabiri. Birumvikana byageze ku munota 26 ikipe ya Congo Brazzaville iyoboye n'ibitego 2-0. Ahangaha rwose ekipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi ntabwo yacitse intege, dore ko ku munota 28 Twizerimana Martin Fabrice wari uri gukina hagati, rwose umusore wagize umukino mwiza cyane, yaje kuba aterekamo igitego cy'u Rwanda cyo kwishyura, biba ibitego 2-1. Bajya kuruhuka ari ibitego 2 bya Congo Brazzaville ku gitego kimwe rwose cy'u Rwanda. Twibutsa ko cyari cyatsinzwe na Twizerimana Martin Fabrice. Hanyuma rwose barakina ku munota wa 88 Mico
Justin Rutahizamu yerekana ko hari icyo ashoboye, aza kuba yigaragaza aterekamo igitego cya kabiri cy'u Rwanda cyo kwishyura. Umukino uza kuba unarangira muri rusange banganyije ibitego 2-2. Comeback nziza cyane ku ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi. Felicitation ku mutoza Mashami Vincent ndetse n'abahungu biwe. Ibi bintu iri shyaka niba rikomezanya ndakeka bashobora kuzitwara neza muri cani Sam. bashobora kuzitwara neza kuko urebye mu gice cya mbere Brazzaville yari yabarushije cyane. Urebye ukuntu mu gice cya mbere byarangiye ari ibitego 2-1, aho byaje kugera mu gice cya kabiri abari abasore ni nkaho wavuga yuko bumvishe inama z'umutoza kugira ngo babe bakina neza kandi babe banabasha no kwishyura kuri wa munota wa 88. Ku munota wa 88 rwose ubwo Mico Justin yanyeganyezaga incundura anatanga ibyishimo ku banyarwanda muri rusange yishyurira equipe nationale. Umukino urangira gutyo rwose banganyije cyangwa se baguye miswi ibitego 2-2. Twibutsa uyu mukino wabaga awikoro, nta mufana wemerewe kuza muri stade ndetse n'abanyamakuru. Twibutsa ko mbere y'uko uyu mukino utangira Mashami Vincent yari yanze ko hari umunyamakuru uza kuba atanga cyangwa se agaragaza ishusho y'uyu mukino. We ni uburyo buri tactique, ntabwo yifuza ko ama equipe bazahura yamenya uburyo bakina. Ese iki kintu we wakibonye ute Amashami yakoresheje kuri uyu munsi cyo kubaza abanyamakuru uburenganzira bwabo, yaba ari kugezaho umupira muri rusange ku maradiyo cyangwa se amateleviziyo? Iki kintu wowe urabona cyangwa se ku byiyumviro bya Mashami hari ikintu bizamufasha, dore ko nk'Ubuganda ubu ngubu ntabwo bwamenye amakuru cyangwa se ntabwo bwamenye ishusho nyamukuru cyangwa se nyakuri y'ikipe y'u Rwanda Amavubi? Hari ikintu bizamufasha ku ma equipe bazahura nayo? Nkuko yari yabyivugiye ubundi yavugaga yuko hari tactique nshyashya, hari uburyo bw'umukino bushyashya ashaka kwempoza muri equipe nationale. Rero niyo mpamvu yanze kugaragaza yaba ishusho yaba amajwi, kuba hari umuntu wabona uko yakwiga ikipe y'u Rwanda ku buryo azaza imikinire ye ari mishyashya, ku buryo nta muntu uzaza avuga ati u Rwanda rukina gutya, ahubwo ibi ngibi bizamufasha kuba yakwitegura neza, nta muntu uzi ukuntu akina. Nka buriya tugarutse nubwo tutaragera kuri AS do Kigali, buriya iriya kipe bakinnye yari yabanje kubiga neza umupira, bawushyira kuri projecteur, barabanza barareba uno mukinnyi yakina gutya, uyu yakina gute. Ni nacyo cyatumye babasha kuba babatsinda ibitego 3 byose kuri kimwe. Ubundi y'ikipe uyifite mu biganza ukareba ukuntu bakina, ukareba ati uno mukinnyi niwe wenda ukuvura, niwe umarana umupira igihe kirekire. Ibyo ngibyo rero bigufasha kuba wavuga ati uno mukinnyi rero tuzamufata gutya, tuzabigenza uku nguku, kugira ngo ikipe ube wayifata, ube wafata abakinnyi b'ingenzi, abatari ingenzi bo nushaka ubareke, kuko ibyo ngibyo biguha tactique y'ukuntu urayikinisha iyo kipe. Ni nacyo kintu Mashami Vincent yanze kuba haba hari umuntu wakwiga ikipe y'u Rwanda. Icyo kintu rero nkavuga yuko cyaba ari cyiza kuri Mashami Vincent, nubwo nyine hari abo yabujije uburenganzira, hari abo abanyarwanda muri rusange twashaka kumva uwo mupira, abatigereye kuri abatageze kuri stade nk'uko n'ubundi umukino wabaga awikro. Nta kundi nyine tuzagenda twumva indi mipira ya shampiyona yindi izaba, ariko uyu nguyu wo navuga yuko wari umwihariko. Uyu nguyu wavuga ko wari umwihariko gusa. Ndakeka nta na critique nyinshi ku mutoza Mashami Vincent. Twe nk'abanyamakuru tujya tuza rwose tubagezeho ibyabaye muri rusange 5 kuri 5, tubibagezeho rwose, tubibagezeho. Ibindi byose tubirekere bari abatekinisiye, dore ko nibo baba batuyoboye. Byose tubibarekera kuri tapi vere, ubundi bo bakore akazi kabo, natwe tuze tubatangarize ibikorwa cyangwa se event cyangwa se ibiba byaranze umusaruro cyangwa se tubagezeho resulta muri rusange.
twibutsa ko rwose u Rwanda felicitation konsi kuri Ferwafa ndetse na minisiteri. Ikigaragara ni uko noneho batangiye gutegura abakinnyi mu mutwe, mentalite basi, noneho imikino ya gicuti hari ikintu izafasha kuri bano bahungu ndetse na staff muri rusange, bakagira ya winning spirit, bakagomezaho cyangwa se bagahozaho, bizatuma banitwara neza mu mukino rwose bafitanye n'Ubugande ejo muri ku itariki 18. Wowe Sam, urabona hari ikintu bizafasha cyangwa se hari ikintu bizahindura muri rusange, nk'ikintu kiza cyakozwe na Ferwafa cyangwa se na Minispoke, cyo gushaka imikino ya gicuti? Gushaka ino mikino ya gishuti ni kimwe, ariko no kuyongera kugira amikoro. Nta gushaka umukino wa gishuti ngo ugende uvuga ati ngenda ndashaka umukino wanyu wa gishuti namwe ariko muzaze mu Rwanda. Ese kuki u Rwanda rwo rutajya hanze? Ni cya kintu cy'abanyarwanda cy'amikoro. Mu mupira w'u Rwanda haracyarimo ikintu, ntago navuga yuko u Rwanda rubuza amafaranga, kuko yaba muri sector zose u Rwanda worldwide ruri mu bihugu bitera imbere muri sector zose. Ariko nyoberwa ahantu football yo uko bigenda, ku buryo wabura n'amafaranga yakujyana muri Congo Brazzaville, ugasanga gutegera indege abakinnyi 23 byabaye ikibazo ku gihugu cyose. Biriya bintu ntago buriya biba bikibarwa ngo ni FIFA, kuko biba byabaye ibintu by'igihugu cyose. Biriya ntago bigaragaza rero isura nziza ku Rwanda, kuba wagenda ujya muri Gabo, muri Nigeria, bababwira ati turashaka umukino wa gishuti namwe ariko muzazi wacu. Ni nayo mpamvu akenshi usanga baragiye babura imikino ya gishuti, kuko ubundi iyo baba bafite icyo navuga, baba bafite uburyo bakwideplasa bakajya muri ibyo bihugu, ntago bari kubangira. Ariko ibyo ngibyo byagabanyije uburyo bwo kubona ikintu navuga cyo kubona ikintu cy'imikino ya gishuti. Rero ibyo ngibyo ntago ari byiza habe na gatoya ku Rwanda, ni ikintu cyo kwikosora nka Ferwafa. Abanyarwanda nibo babivuga neza ngo uwambaye neza agaragara neza, uwiteguye neza hano nawe rwose ahatana neza nta kabuza. Ikipe y'igihugu Rwanda Amavubi tuyitinzaho, ariko ni no mu gihe dore ko n'ubundi twese ejo bundi ku itariki 18 z'ukwezi kwa mbere 2021 amaso twese tuzaba tuyahanze Douala. Ndumva ariho itsinda ririmo u Rwanda, Morocco ndetse na Togo bazaba bakinira. Sorry gatoya cyane, nari mvuze Yaounde, ntago ari Yaounde bazakina, ahubwo ni Douala hara rwose mu gihugu cya Cameroon. Nari mbigarutseho umukino wa mbere, u Rwanda ruzaba rumanuka mu kibuga rwose, azaba ari ku itariki 18 z'ukwezi kwa mbere muri uyu mwaka n'ubundi twatangiye, azaba ari no kuwa mbere ku isaha y'isa 3 u Rwanda rwose rumanuka mu kibuga n'ikipe y'igihugu y'Abagande. Ese Sam, ku ijambo rimwe ku Rwanda n'Abagande kuri uyu mukino? Iri Rwanda n'Abagande, uriya mukino ni umukino uzaba usamaje, uzagaragaza uburyo Mashami Vincent yiteguye n'abasore be, ureka kuba bavuga ati twanganyije na Congo Brazzaville cyangwa twagize iyindi rezilita dukora. Ni ibintu byiza, ariko twe tubategerereje aho ngaho n'Abagande, kuko Abagande ntago ariyo shampiyona yonyine bazahuriramo, niyo y'igikombe, niyo gushaka itike yo kujya mu gikombe cy'isi nayo bazayihuriramo. Abagande rero ni abantu bazahura ahantu henshi, kandi nge uko mbibona tudaciye ku ruhande, tutiriwe tukavuga arya babivuga gute, tukavuga ni iki mu mazina yazo tutipashe muremure, tukavuga iki mu mazina yazo. U Rwanda n'ubundi rurarushwa n'Abagande, ariko icyo bazakora ni ukutwereka yuko ari ikipe yagiye yiyubaka mu myaka yashize, kuko nko mu mikino ishize wabonaga yuko u Rwanda ruri hasi cyane y'Abagande ugereranyije n'uko u Rwanda twari dusanzwe turuzi. Ariko narwo ubu ngubu rugiye kutwereka yuko muri no mikino yashize no muri no mikino rugenda ruhura nayo, imikino bagenda bakina nayo, imikino bagenda bakina ya gishuti, hari urundi rwego yabagejejeho. Tuzaba tureba uriya match, ni match izaba iryoheye ijisho, kandi match izaba irimo ishyaka ryinshi ku bantu bari mu karere kamwe. Utavuga yuko ari abaturanyi, ntabwo ari abantu bakure. Kuba rero bazatsinda cyangwa bagatsindwa ni ibintu bizababaza Abanyarwanda kuba batsindwa rwose. Ariko n'ubundi buriya kuri baro ni ibintu utavuga yuko ari ibintu wahita uvuga ati n'ubundi no kipe izatsinda. Ariko
nakwifuriza amahirwe ikipe yacu y'u Rwanda ngo izatsinde izahatambukana umucyo. Ikipe y'igihugu y'u Rwanda izatsinde, ndetse gutsinda ni ishema rwose, dore ko ni n'abaturanyi, iyo agutsinze akwishimaho cyangwa se akwitendekaho, mbega muri make muri za mvugo z'iki gihe. Gusa uwo ni umukino wa mbere u Rwanda azarukina n'Abagande. Ku munsi wa kabiri cyangwa se ku mukino w'umunsi wa kabiri ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi izaba ikina, azaba ari ku itariki 22 nyuma y'iminsi ine rwose n'ubundi z'ukwezi kwa mbere na 21, azaba ari kuwa gatanu ku isaha y'isa 12 u Rwanda rumanuka mu kibuga n'ikipe y'igihugu ya Maroko. Hanyuma umukino usoza abazaba bakina ku itariki 26 z'ukwezi kwa mbere 2021, azaba ari kuwa kabiri n'ubundi ku isaha y'isa 3 u Rwanda rumanuka mu kibuga n'ikipe y'igihugu ya Togo. Ndahamya nashidikanya neza ko intangiriro bazagira ku mukino wa Uganda, n'ubundi iyi mikino ibiri isigaye ni nayo n'ubundi izabaha umusozo mwiza bitewe n'uburyo kibazaba bitwaye ku mukino ubanza wa UG. Tutarava ku Musafiri, tutarava kuri ino kipe y'u Rwanda, tutarayivaho, ese ubona hagati ya Togo, Morocco na Uganda, ese ubona byibura bazatsinda nk'umukino nk'ibiri kuri itatu? Ya, imikino 2-3 birashoboka cyane, biracyashoboka. Dore wenda ikipe y'igihugu y'u Rwanda ntago wajya kwigeranya n'ama ekipe. Uganda ni izina rikomeye, Morocco by'umwihariko, ndetse n'izi za Togo zagiye zigira abasitari nka ba Sheikh Emmanuel Adebayor, rwose ni ekipe utajya kugereranya n'u Rwanda. U Rwanda rero kampemu kuba utarugeranya n'ayo ma ekipe, urumva ni ikintu gikomeye, ariko rukaba rugiye gukina n'ayo ma ekipe mu kibuga aho biba bigishoboka, ariko ku mazina urumva nyine u Rwanda ruri hasi cyane par rapport n'aya ma ekipe. Gusa ubwo ari CHAN ho bishobora kuzakunda, kereka iyo abari CHAN aho ngo twari kuba twipashe muremure, cyangwa se twari kuba twikirigise tugaseka. Ubwo ari CHAN, Amavubi rwose yarabigaragaje nka CHAN iheruka, nubwo basezerewe muri ndakeka muri Maroko, basezererwa na Libya, bari bagerageje guhatana, ndetse n'imikino yaherukaga kubera 2016 mu Rwanda bari bagarukiye muri 1/4, ndakeka bakuyemo na Congo niyo yari yatwaye iri rushanwa. U Rwanda rero nibyo wenda bavuga wenda inkoko wayishonda umukara, si ukuvuga ngo nuko bari no mu Rwanda gusa, bakomeje gukomezaho bahozaho. Ikipe y'u Rwanda Amavubi ndamye nashidikanya yuko rwose ubwo ari CHAN abasore bamaze kugira mentalite, cyangwa se kugira rwose wa mwuka wo guhozaho muri iri rushanwa rya CHAN, bamaze kuba experienced. Ndakeka ko iyi mikino ibiri rwose bashobora kuzatsindamo nk'imikino ibiri bakanganya nk'umwe, cyangwa se yose bakanaba banayitsinda. Bafite amahirwe cyane yo kuba bazatsinda iyi mikino yose 3, cyangwa se bakananganyamo. Mbega muri make ishusho nyamukuru cyangwa se ishusho rusange nuko bazazamuka basi mu itsinda, dore ko hazazamuka amatsinda 2. Ndabona u Rwanda ruzamuka muri amakipe 2 rwose. Ese ubona hazasigara nka yahe, wewe ushyize mu busesenguzi, ese ubona hazasigara nka yahe? Twongere twigaruke, ese Musafiri ubona ari iyihe izasigara hagati y'ano makipe, amakipe 4 ari kumwe n'u Rwanda, ko avuze yuko wenda weho ubona imwe muri 2 muri yo agomba kuzamuka, ese ubona n'u Rwanda rugomba kuzamuka muri aya 2? Predict yanjye nibyo nari ngarutse Samu, ikipe y'u Rwanda Amavubi nkurikije imyiteguro barimo baragenda bagira, ni ekipe imaze kuba mature, ni ikipe imaze kuba mature ku rwego rumwe bagana ku rundi rwego. Ndabona rwose ekipe y'u Rwanda Amavubi nta kabuza hatajemo Rwangendanyi izazamuka mu ekipe 2 rwose. Izazamuka. Ngiye icyo kintu nta nubwo nyemeranyaho nawe, kuko urebye nk'amazina nka Togo, ukareba Morocco, ukareba Uganda, ni amazina akomeye mu marushanwa nk'ariya. Ngewe icyo mbona cyo nibagende bakora uko bashoboye, ariko igihe ubundi umupira utaraba, igihe umupira ifirimbi ya nyuma itaravuga, byose biba bigishoboka. Ni rugende ruhatane, rukora uko rushoboye, kugira ngo bazane ibyishimo mu Rwanda kandi n'abanyarwanda bishimira ikipe yabo. Mu yandi magambo bo nibagende bajye guhatana, be kwitabira, be kujya muri amarushanwa kuko bagiye kwitabira, ahubwo bayajyemo kuko bagiye guhatana.
Ya Amavubi reka tuyavore twerekeze kuri ekipi ya AS Kigali. Ikipe ya AS Kigali rwose ni inkuru nziza cyane yatashye ku banyamujyi bahariya rwose i Kigali Capital City y'u Rwanda. Ikipe ya AS Kigali yamaze kuba qualified mu marushanwa abanziriza aya nyuma cyangwa se mu cyiciro cya nyuma cya CAF Confederation. Harabura umukino umwe gusa ngo inzozi zabo bazikabye berekeze mu matsinda ya CAF Confederation Cup, batera intambwe cyangwa se bagere ikirenge nk'icyo abakeba babo Rayon Sport bakoze muri 2016 na 18 ibere. Ah, kuri AS do Kigali navuga yuko ari ikipe nziza, ariko ibyejo yatweretse ntago ari ibintu byiza rwose, nta nubwo nabiyishimira kubona ikipe igenda ikakwinjiza ibitego kimwe bibiri ku busa igakubitaho n'icya gatatu ukarinda kujya gushaka penalty. Ni ibintu navuga yuko kuri AS do Kigali ni ikipe yatweretse yuko itari ikipe iteguye neza. Sinzi nimba nabishyira ku mutoza cyangwa ari abakinnyi, ariko uko nabibonye ngewe AS do Kigali ntago uko nari nsanzwe mbona umukino wayo, uko nabonye umukino wayo na Orapa, ntago ariko nabonye umukino wayo na n'iriya kipe yo mu Uganda. Ekipe ya AS Kigali umukino ubanza rwose warababereye i Kigali, ntabwo wabashije kuba kubera case COVID-19 yafectinze ekipe ya KCCA, bituma umukino uba suspended urasubikwa byemezwa no muri CAF, ariko kuba byaremejwe kutakinwe ntago byabujije ko resulta ziripotingwa. Ekipe ya AS Kigali rero mu mutuzo rwose bakubita mpaga ekipe ya KCCA y'ibitego 2 ku busa. Umukino wari uteganyirijwe rwose i Kampala kuri St Mary's Kitende. Resulta zarangiye ekipe ya KCCA itsinze AS Kigali ibitego 3 ku gitego kimwe, ariko aggregate birangira n'undi banganyije ibitego 3-3, ariko kubera cya gitego kimwe AS Kigali yinjije bituma isezerera ino kipe ya KCCA. Nyamara yari yabagerageje cyangwa se yari yabadominye ku rwego rwo hejuru, yari yabadominye, ariko AS do Kigali ntago navuga yuko iriya mikinire yo kudefanda, imikinire yo kumva ngo njyanye ibitego 2 reka mbidefande, ni urwego rukiri hasi nimba navuga rwa shampiyona. Ugeranyije muri shampiyona yacu ntago navuga yuko irimo iratera imbere. Nimba ikipe nk'iri ya AS do Kigali igenda igatsinda igitego kimwe nacyo itateguye, bakayitsinda ibitego 3 bigaragara, utavuga yuko ari ibitego bidateguye, ibitego biteguye by'isuku, utavuga yuko hari n'agakosa haturutseho cyangwa cyakufra. Ni ibintu navuga yuko AS do Kigali iracyakeneye kwiga gutegura, ikavuga ati turapanga igitego guhera inyuma tugeze imbere. Ntago navuga yuko AS do Kigali ari ikipe ikiriritse, ariko ni ikipe ifite amazina akomeye, amazina afatika mu Rwanda, ariko ntago stili n'ubu ngubu ntago irageza mu buryo kuri level y'amakipe wavuga yuko ari ikipe nzima, ari ikipe wavuga yuko yasohokera u Rwanda yahura n'umwarabu ikaba yamubiza icyuya. Ahubwo ngewe ikintu ndimo ndibaza muri ino tombora, nihura n'umwarabu ho bizagenda gute? Bizagenda bite? Birabibyiye nibiba amaraso pasi igize amahirwe igasitara kuri Kagoro Maria, nabonye gakubitwa umuba w'ibitego 6 ho batera. Dore ukuntu ibitego rero byisukiranyijemo cyangwa se ibitego byatsindwe ku mpande zombi. Rwose umusifuzi w'umunyakenya gihuha mu ifirimbi ku munota mbere rwose hakikare rwose umusore Brian Ahebwa yatretsemo rwose igitego cya mbere hari ku munota wa mbere rwose, nkuko nari mbivuze umunyakenya gihuha mu ifirimbi ku munota 40 uyu muhungu rwose ikipe ya KCCA Brian Ahebwa n'ubundi bakuye muri Mbarara City yahara mu gihugu cya Uganda, yaje kuba aterekamo igitego cya kabiri ababaza AS Kigali cyangwa se bano banyamujyi. Umukino igice cya mbere half time birangira ari ibitego 2 ku busa bya KCCA. Ahangaha ekipe ya Kigali byari bitangiye cyangwa se ritangiye kujya mu mazi abira, gusa ritararenga rwose ntago baje naho kuba bava mu mukino. Ku munota 50 umusore Muhajira Kizimana yazamukanye umupira cenga kombinezo nziza cyane n'umusore Abubakar Raware, kuri pass yaramucomekeye nziza cyane ageze muri box
Abubakar Laware kuri assist nziza cyane rwose yarahawe na Muhadjiri Hakizimana. Igitego nticyagiyemo kuko yaragiye kuba aterekamo igitego kuko byari byabaye twarimo kurangiza umuhango. Umudefenseri wa KCCA yaje kuba amuterekamo Karugondi ihene, umusifuzi nawe ntabwo yari kuzuyaza abatanze penaliti hari ku munota wa 50. Penaliti rwose nayo yinjijwe neza cyane na Muhadjiri Hakizimana. Birumvikana ibitego bibaye 2-1. Ahangaha KCCA yasabwaga gutsinda AS Kigali basi ngo isezere ku bitego 4-1. Hari habaye akazi cyangwa se byari bibaye akazi gakomeye kuri KCCA. Gusa ku munota wa 81 uyu musore n'ubundi kabuhariwe Brian Ahebwa aterekamo hat-trick ye rwose, ibitego biba 3-1. Gusa ku muntu rwose umukino waje kuba urangira rwose ari iresirita y'ibitego 3-1. Nyamara ikipe ya KCCA yari yagerageje gukora ibyo ishoboye byose, gusa nyine umusaruro wari umwe kwari ugukomeza. Ikipe yakomeje ni AS Kigali, mvuga ngo felicitation ku mutoza Eric Nshimiyimana, nubwo wari ubigaritse haracyarimo utuntu tw'utudeshi. Mvuga ngo Conquest no kumuzamu Bate Shamiru wageze mu minota ya nyuma atabari ikipe rwose ya AS Kigali, dore ko KCCA yari yacanye umuriro ku izamu ry'ikipe ya AS Kigali. Ese Sam, urabona AS Kigali ikomeza ikagera mu matsinda cyangwa se n'ubundi urabona hari urwego itaragezaho? Tutaravuga kuri icyo cy'amatsinda, ngewe kuri AS Kigali reka mvugeho ibintu bibiri. Abantu bagaruka ku muzamu Mbate Shamiru, bakagaruka no ku bakinnyi yaba defenseri cyangwa mo hagati. Ni ibintu bigaragarira amaso kuri uriya mukino. Iwujyanye ku yindi kipe ibyo ari byo byose, uriya mukino yakinnye ni umukino ikipe iyo ari yo yose niyo wazana gasogi yawubona ikaba yatsinda ariyo uyikinishije uriya mukino. Rero kuba nta bakinnyi bafite, yaba bakinamo hagati bakina neza, cyangwa nimba ari ikibazo cy'imitoreze, umutoza kuba adashyiramo atabigisha uburyo bakuvura umuntu, cyangwa ku buryo dukomeje kuba atabigisha uburyo wakuvura umuntu, cyangwa ngo abigishe uburyo bamarika umuntu, ni ikintu kuri AS Kigali kizagumya kiyafekita cyane, kizagumya kiyafekita nimba itarakosora hariya mo hagati, kuko imbere ho nta kibazo gihari, kuko imipira yagiye igera imbere imyinshi niyo bagiye, urebye nta mipira myinshi yagiye igera imbere, kandi yahageze nayo ntago bayipfushije ubusa cyane. Ariko inyuma haracyari ikibazo ku bantu. Tugarutse kuri Mbate Shamiru, ngewe ntago namuveba cyane bitewe n'ukuntu yabasovye mu minota ya nyuma muri kiriya gitutu, aho bari bayishyizeho igitutu. Nge nabonaga haburaga gatoya, kari nk'akagozi kabura gucika, ariko yagize Imana irambuka. Rero ni courage kuri yo kuba yarambutse yarageze hariya. Ariko ngarutse ku kintu cyuko izakomeza, nikomeza iriya mikinire, nikomeza kudakosora amakosa, ntago navuga yuko yanagera no mu matsinda. Reka dukomeze ikipe ya Kigali tuyiva, ariko nyine tunayifuriza amahirwe masa, dore ko bitayoroheye, dore ko ijonjora cyangwa se icyiciro gisigaye cya nyuma ari cyo gikomeye, aho ifite amahirwe menshi cyane yo kuzagenda ihura n'amakipe agiye akomakomeye. Nk'iyi Gor Mahia wenda yo ntago ikomeye, twari tugarutseho mu kanya. Gusa AS Kigali ishobora no kuzahura na Platinum, ikipe yakuyemo na Simba yo mu gihugu cya Tanzania, ndetse ishobora no kuzahura na Raja Casablanca, ndetse ikipe tuzi ko ikomeye hariya mu gihugu cya Maroc. Ikipe ya Hussein Agadir nawe ni imwe mu ekipe ikipe ya AS Kigali ishobora kuzatombora ku munsi w'ejo. Ibyo byose reka tubitegereze, tubihanga amaso. Reka tuve ku ikipe ya AS Kigali ahubwo twigire kuri FIFA. Diro yamaze kuba dani, aho rwose bamaze kuba basinyanya, cyangwa se icyicaro gikuru cya FIFA cyari giherereye i Addis Abeba cyamaze kuba kizanwa hano mu Rwanda. Icyicaro gikuru cyari i Addis Abeba FIFA yaje kugishyira ntago biraba confirmed neza, kuko ntago birashyirwa ku magaragaro. Ariko nk'uko bigaragara kuri New York Times n'ibindi binyamakuru bigiye bitandukanye byo mu Rwanda, nuko FIFA yasinyanye, navuga yasinyanye deal yuko bagomba icyicaro cyari kiri Addis Abeba kigomba kuza mu Rwanda.
biriya ni ibintu navuga yuko bigiye gutuma noneho umupira w'u Rwanda ufata iyindi sura, yaba mu rwego rw'imikinire, no mu rwego rusanzwe rw'ubukungu bwa shampiyona y'u Rwanda. Minisita wa siporo Munyagaju Aurore Mimoza yaje kuba rwose yishimira iki cyemezo, dore ko nta n'umunyarwanda muri rusange cyangwa se undi muntu wese utekereza cyangwa se ufite critical thinking utakishimira kino cyemezo cyangwa se ino ntambwe n'ubundi yatewe na Ferwafa. Tubabwira ngo felicitation kuri Ferwafa kuri iki kintu rwose bamaze kuba bagezaho cyangwa se bageraho. Tubibutsa ko iki cyicaro cyari cyerereye i Addis Abeba gishinzwe kuba cyateza imbere umupira. Reka twizere ko uyu mupira wo mu Rwanda ushobora kuzatera imbere uva ku rwego rumwe ujya ku rundi. Cyitwa Regional Development Office cyangwa se RDO. ni nk'ari agashami ka FIFA gashinzwe gukorodina region yose. Rero ni ikintu kizaba ari cyiza ku Rwanda, yaba mu mikinire, yaba mu kuba bageza kuri FIFA ibibazo byayo mu buryo bworoshye, yaba mu kuba yaba atari no mu rwego rw'imikinire muri rusange, no mu rwego rw'imibereho ku baturarwanda. Ni ikintu cyiza kuri bo, kuko nimba hazaba inama, hoteli yo mu Rwanda niyo igomba kwakira abo bazayizamo, nibo bagomba kubagaburira. Ni ikintu rero cyiza ku Rwanda, yaba mu rwego rw'ubukungu nirwo ruzaratera imbere, yaba mu rwego rw'ubukerarugendo, nabyo biri mu bintu bizongera mu rwego rw'u Rwanda mu ruhando mpuzamahanga. Mu by'ukuri amakuru y'imikino yo tubafitiye ni menshi, ariko kubera igihe amwe tugiye kugenda tutababwiye, ariko tuzagerageza ubutaha kuzajya rwose ducunguza uburyo umwete. Umunyarwanda nawe bivuze neza ngo umwanzi w'igihe ni amasaha, kandi kuyavuga siko kuyamara. Ikindi kandi akaryoshye ntago gahora mu itama. Reka natwe dusubikira aha tubabwira ngo amakuru y'imikino asesengurwanye ubuhanga nta handi wasanga usibwa hano kuri Rwanda Live. Tubabwira ngo amakuru nk'aya ngaya meza cyane, naho ubutaha. Ciao. Musafiri, utarasoza, ikintu nakongera kubibutsa abantu bose mudukurikiye bakurikira Rwanda Live, icyo nabibutsa cyo ni ugukora like, share, bakanakomantinga ku biganiro. Aho wumvishe hatakunyuze ukaba watubwira, kuko twe tubereyeho mwebwe, kandi twe kuba tubafite ni ishema kuri twebwe. Turabakunda, kandi mukomeze mugire ibihe byiza. Tubabwira ngo akazi rwose ni ukuza dusatagura, tumeragura ndetse tunarimbagura muri rusange, tubasasanurira amakuru y'imikino abagenda avugwa muri rusange 5 kuri 5 acaracara mu Rwanda ndetse n'afitanye isano n'u Rwanda. Muri studio mugiye kuri mikoro mwumvaga ni Musafiri Samuel, mwari muri kumwe nanjye Samu. Tubabwira ngo amakuru y'imikino nakagaruka. Ciao.